Chita Magic. Ihene nayo igira gute irabagwa nk'igitambo ku munsi w'Iraida ariko n'umuntu nawe umwe ikindi nababwira nuko ntabwo byemeye kuba wabaga inkoko ngo uvuge ngo nawe utanze igitambo cy'Iraida no nta nibihembo bya cya gitambo wabona mu Buislamu kadhalika umunamu tagiye kugura isamaki nawe nta bihembo yabona cyangwa se ubaza urukwavu nawe ntabyo cyangwa se mukiteranya mukagura isamaki cyangwa se mukiteranya mukagura isamaki mwasohotse ngo mutanze igitambo ntabyo cyangwa niyo wajya kuri busheri ukagura n'ibiro n'ibishaka bibiri 10 by'inyama zihene cyangwa zinka Iraidi izaba kuwa gatatu w'igitaha nyamuneka ndabatumiye mwese inyama tuzisangira na bose kubera ko inyama ntabwo izidini buri dini ryose ryakenera inyama ntabwo inyama nayo buriya ni dini n'inzara ntabwo itoranya idini bityo rero bose baratumye ariko umuntu witwa Murungi munyengabe hajati jori rekura uwo muvandimwe aze nyamuneka dusangira online dusangira iyo online ntabwo bijya bibaho bujya gusangira nko kuba intumwa y'Imana kubera iki iyo yamaraga kubonana n'umugore we kubera iki yatawazaga wende kinini nabwo bwa mbere tujye kuvuga mu kiganiro Mwema niyo mara kubona n'umugore we yafataga uvu yozaga yaribanzaga kistanja koza private parts imyanya ye yibanga akabanza kayisukura neza agatawaza nk'ugiye gusari koza ibiganza mukaronga amazuru akoza uburanga akoza amaboko akoza amaguru abahanga bagaragaza ko ibyo byo bifite impamvu mu mpamvu zihari nuko iyo umuntu ari mu gikorwa cy'imibonano Chita Magic Reka ngusuhuze nguhe ikaze mu kiganiro cyacu ikaze cyane kuri Chita Magic nizere kumerewe neza muntu bana natwe ndaguha ikaze nkwifuriza kumererwa neza neza cyane dukurikiye uri mu Rwanda hano ikigali cyangwa se mutundi duce dutandukanye muzindi ntara z'u Rwanda hari n'abadukurikira bari hanze y'u Rwanda bakurikira ibiganiro nk'ibi tubagezaho umunsi ku munsi ngabane itandukanye rekaze muri iki kiganiro acyatuma ntangira ntakubwira yuko muri Marshal Rio Estate hari bibanza biri kugurishwa mu karere ka Bugesera Guhera ku 1500 cy'amadolari ushobora kugura ikibanza. Guhera ku 1500 cy'amadolari bitewe n'ubuso wifuza kuzamura. Hamagara 0783 93 793. Aho ni muri Marshal Real Estate ibindi byaje na business muravugana deal. Ikaze mu kiganiro Sheikh Ashraf Ndayisenga. Ndagushimiye cyane jita umeze ute? Ndamahoro cyane. Iyo umuntu avuze ngo nda mahoro bisobanuye iki mu Kinyarwanda biba bisobanuye ko ufite amahoro muri wowe hari ibyo bita almuwarra minhu na almuwarra anhu iyo bakubaze ngo meze ute ukavuga ati bisa nkaho ari sawa ntuvuge ngo meze neza ukavuga ati bisa nkaho ari sawa hari ugusubiza biri indirect uca ku ruhande ariko kubera ko arimo akantu kera bajyaga babwira umuntu ngo bite byawe ukavuga uti iyo wasubizaga ngo alhamdulillah iwacu bajyaga bamenya ko iwanyu mwari y'ubugari n'inyama ariko iyo wavugaga wavuga ngo alhamdulillah ukarenzaho ala kulli hal bisobanuye ngo kuri buri kondisiyo y'ubuzima ubwo twahita tumenya ko umwari y'ibidegede cyangwa se mukarya ibijumba ubwo nubwo ngo iyo umuntu wakoze bite byawe ukaba ati alhamdulillah icyo gihe twamenya ko mwari inyama umeze neza muri wowe tukamenya ko bimeze neza mwari muriye ku kanyama n'ibindi bitandukanye iyo warenzaga ngo ala kulli hal bivuga ngo kuri buri mudi yose ihari cyangwa se kuri buri hali hari ubwo twamenyaga ko umushobora kuba mwariye ibintu z'ibidegede cyangwa ibyumbati twajyaga tubyita ibyumbati kera ariko barangije baratwigisha bati nyamuneka ni amakosa ntabwo ari ibyumbati ni imyumbati yitwa Sheikh Ashraf Ndayisenga ni umwe mu bamenyi b'idini rya Isilamu hano mu Rwanda umaze iminsi cyangwa se reka tubyite ni imyaka n'ubundi ntabwo ari iminsi gusa asoje amasomo yaragiye gusoza amasomo yigaga n'undi ajyanye n'ubumenyi ku idini uyu munsi turaza kuganira cyane cyane ku Buyisilamu abayisilamu muri iyi minsi bari kwitegura iyi Iraidi twebwe tuyita ko ari Iraidi ya kabiri ya mbere iba ari Iraidi ya mbere hari n'indi ya kabiri iba nyuma y'ukwezi kumwe abantu bagereranya muri ubwo buryo ni umushehe uba uri smart kabisa nk'uko nk'uko muri kubibona ubundi ntimutekereze ko ari amashusho yacu yamugize smart kera ubuzima busanzwe kera bajyaga bakunda kuyita ngo Iraidi ndogo na Iraidi kubwa n'ubu izo terms cyangwa se izo terme zirakoreshwa Iraidi ndogo bisobanuye Iraidi ntoya na Iraidi kubwa bivuze ngo Iraidi nkuru cyangwa se bakavuga Iraidi y'abana n'Iraidi y'abakuru ubwo nubwo ngo iyo abaga ari y'abana wahuraga n'umuntu mugiye gusara ukamubwira ati ntigiceri kubera ko Iraidi ari yacu namwe yaba ari Iraidi yabo nabakubwiye ati uyu munsi ni mwebwe namwe muduha
akaba nakaririmbo twajyaga dukunda gukubita ku madebe twa ngo leo msile dako uyu munsi ni muri gidako kesho ni laidi ejo ni laidi iyo twakubitaga madebe tukazenguruka mu makaritsiye abantu bamenyaga ko ntakurya ntakurya idako ejo ari laidi idako ndakeka twarayivuzeho mu biganiro byatambutse ni ifungura abantu barya kugira ngo ribatera akabaraga ko gusiba kubera ko ku malaidi yombi yaba iri yabanje ni ya kabiri ko bitemeye gusiba icyo gihe no kuvuga ngo nta wurya idako kuko nta gahunda yo gusiba ibihari bityo rero iriya tuzasenga bajya bayita ngo ni laidi y'abakuru iriya twasoje ya nyuma y'igisibo cya Ramadan bakayita laidi y'abatoya izo ni terms bakoresha ntacyo zitwaye ariko ubundi ngo kuri laidi mugiye gucelebrating aribo ni celebration eh nubundi ni celebration ni birori ubwo ni ukuvuga ngo niduhura ngoma kubaza ni she ko nabonye ka great news yee nubundi ko utabonye ka you have received cyangwa se ka great news biremeye cyane rwose laidi y'abakuru bwa bakuru bahabana laidi y'abato nabo bakayitubaza n'utuntu nk'utwo tujya tuba ntacyo dutwaye ari kuretse kwiriya mu mategeko y'ubuyisilamu iriya laidi tuzasenga ifite amazina agera nko kuri atatu cyangwa ne tujya tuyita muri sharia mu mategeko y'ubuyisilamu harimo yawmul adha umunsi wa adha niyo mpamvu uzajya ubona bavuga ngo id adha uzakabona ibyo ijambo uzabona baryandika yawmul adha bisobanuye umunsi w'igitambo turaza kuvuga no kugitambo n'ibyacyo wenda hanyuma bakanayita yawmul hajj al akbar umunsi ukorwaho ibikorwa bya hijja bikuru kuruta ibindi nuko vanga ubu none tuvugana ngewe na Chita Magic twicaranye hangaha abantu bahagurutse mu Rwanda bakajya gukora umutambagira imaka bakajya mu gikorwa cya hijja ibikorwa bikuru bakora biruta ibindi babikora kuri uriya munsi w'ilaidi icyo ngicyo cyumve neza babikora kuri uriya munsi w'ilaidi ni nawo munsi bakoreraho icyo bita tawaful ifada tawafu itegeko yo kuzenguruka al-Kaaba bityo rero kubera ko ibikorwa bikuru bibera muri hijja biba kuri uriya munsi w'ilaidi ni nayo mpamvu bawita yawmul hajj al-akbar umunsi uberaho ibikorwa bikuru bya hijja nanone mu mazina yawo bawita yawmun nahar umunsi nanone w'igitambo an-nahar bisobanuye igitambo nkuko biboneka muri Qur'an aho Imana ivuga iti fasalli li rabbik senga kubera nyagasani wawe wanhar li rabbik unabage itungo kubera nyagasani wawe bityo rero hari yawmul adha hari yawmul hajj al akbar hari yawmun nahar yose ni amazina akoreshwa kuri uriya munsi hano tukanabyita idul adha bisobanuye ngo umunsi ngaruka mwaka w'iki wo gutanga ibitambo id bisobanuye umunsi ugaruka ijambo id bisobanuye ikintu kigaruka mu rurimi rw'icyarabu kubera ko kigaruka buri mwaka cyitwa id ilaidi rero ni ikintu kigaruka kiri seasono kigaruka ningaruka mwaka celebration ngaruka mwaka abayisilamu mugira yego uhere ku kijyanye nuko ngo uriya mutambagiro njya mbona abayisilamu bari kuzenguruka ari benshi ahantu uraza kutubwira uko hitwa muri Arabia Saudite ngira ni muri Arabia Saudite yego njya mbona abayisilamu benshi bari kuzenguruka ahantu ntabwo nari nzi ko biba ku Eid gusa ni ukuvuga ngo biriya bikorwa muri uku kwezi turimo kwa Dhulhijja buriya amezi ya Kiislamu tugenderaho n'amezi 12 ukwa mbere kwitwa Muharram ukwa kabiri kwitwa Safar ukwa gatatu kwitwa Rabi'ul Awwal ukwa kane kwitwa Rabi'ul Akhir ukwa gatanu Jamadul Ula ukwa gatandatu Jamadul Akhir ukwa karindwi Rajab ukwa munani Sha'ban ukwa cyenda Ramadan ukwa cumi Shawwal ukwa cumi na kumwe Dhulqa'dah cyangwa Dhulqa'dah hanyuma ukwa cumi n'abiri Dhulhijja cyangwa Dhulhajj byombi biremewe bityo rero uku kwezi none turimo mu bijyanye n'ubuyisilamu turi mu kwezi kwa Dhulhajj cyangwa Dhulhijja impamvu bakwise Dhulhajj ubundi dhu bisobanuye sahib ni ukwezi kuberamo hijja ni nako kwezi intumwa y'imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yakoreyemo umutambagiro mutagatifu yagiye imaka ihakorera ibikorwa bitandukanye muri byo mu bikorwa bakora abahaji bagiye imaka harimo kuzenguruka al-Kaaba iriya mujya mubona hakibe bayizenguruka inshuro zigera kuri zirindwi harimo kugenda hagati ya Safa na Marwa ni misozi ibiri Safa ni umusozi na Marwa ni umusozi kugenda aho ngaho hagati naho banyuramo inshuro zigera kuri zirindwi harimo kubaga itungo ku munsi w'ilaidi nkuko natwe tubaga nabo barabaga harimo kogosha umusatsi ku bagabo ni imihango ikorwa hakazamo no kugira gute no gutera amabuye hari aho batera amabuye batera mu byo bita jamarat cyangwa se ramyul jimar batera igitoya n'ikiringaniye n'ikikuru ni ibikuta batera nk'umuhango wo kwigana abantu bagera kuri batatu aribo Ibrahim ariwe sekuru wabemera namwe muramuzi no muri bibiliya arimo yeah. Abraham umuhungu we nawe Ismail ndetse na nyina umubyara ariwe Hajar abangaba batatu ubwo Ibrahim yari agiye kubaga umwana we nk'igitambo agiye kumutamba yabibonye mu nzozi Imana imutegeka gutanga igitambo abaga umwana
yarabyutse agiye kubishyira mu bikorwa shitani iraza ishaka kumubuza iramubwira ati ni gute ugiye kubaga umwana warukimara kuba nageze mu myaka myiza umubonye uri mu myaka 90 kuko Abraham yabyari mu myaka 80 umubonye muri iyi myaka none ugiye kumubaga Ibrahim kubera ko ryari itegeko rivuye ku mana amenya ko shitani ashaka kumutera ibishuko amutera amabuye agera kuri 7 mwirukana ndetse ajya no kwa Ismail nawe umubwira ya magambo wowe nawe ugiye kwemera ko bakubaga umuntu maze kugira ubwenge nawe amutera amabuye agera kuri 7 ajya no kuri nyina wa Ismail ashaka kumubeshya aramubwira ati nawe ugiye kwemera ko babaga umwana wabonye uri nyina nawe amutera amabuye agera kuri 7 iyo se ni migenzo abantu bari imaka bajya gukora mu gikorwa cya hijja aho bajya gutera biriya bintu bitatu ari nkaho babara ko shaytani yaje muri buriya buryo bungahe butatu ariwe satani bityo rero ibyo ni imwe mu bikorwa ku muntu uri mu mutambagiro mutagatifu muri hijja hijja bisobanuye umutambagiro mutagatifu wo gushyiraho umugambi wo gusura kaaba ingoro y'imana iteretse ahantu hitwa makka mu mujyi wa mekka abantu baragiye ubu ngubu abahujaji bavuye mu rwanda bavuye no mu mpande zose z'isi ikaba ari n'inkingi ya gatanu yuzuza inkingi zose z'ubusilamu nduvuga ngo ubuyisilamu bugubatse ku nkingi eshanu no muri zo harimo kujya gukora umutambagiro mutagatifu uwo mutambagiro mutagatifu ureba ufite ubushobozi kujya imaka bisaba ubushobozi inshuti yanjye ntabwo ari buri wese ushoboye kujyayo ni nayo mpamvu iyi nkingi imana izayibaza abo yahaye iki ubushobozi imana iravuga iti walillahi ala nnasi hijjul bayti man istataa ilayhi sabila Allah subhanahu wa ta'ala yagize itegeko imana yagize itegeko ku bantu kujya imaka gukora umutambagiro mutagatifu kuri ba bandi bazawubonera iki ubushobozi bisobanuye ngo ibikorwa mu dini w'Islam tugira bigabanyijemo ibice bibiri hari ibyo abantu bose bibareba abasilamu abakene n'abakene no muri ibyo harimo gusiba Ramadan gusari gatanu ku munsi ibyo bireba umusilamu n'umukene hari n'ibindi bikorwa imana yagize umwihariko kuki kubakire no muri ibyo harimo gucyo bita gutanga zakatul mal zakatul mal ni ingano y'umutungo umuntu atanga amajije kugeza ku kigero cya niswab iyo umaze kugera ku kigero cya niswab ni igipimo tugenderaho ngo nugeze aya mafaranga ugomba kwandika iyo tariki uyagerejeho iyo tariki nizajya yiripitinga ikagera ugomba kuzajya ufata amafaranga ufite ukagabanya inshuro 40 ndavuga urugero ubu none aha niswab yo mu rwanda bari kubariraho ni 375,000 ubu abarebwa na zaka na nuriya na ririya turo batanga ryitegeko ntabwo ari nka sadaka ziraza dutangaza z'ubushake iyo ni itegeko kubakira none hacita naramuka agejeje 375,000 ubwo urahita wandika itariki uyagerejeho turi tariki zingahe munsi 21 z'ukwa gatandatu ubwo uhita wandikaho ngo tariki 21 z'ukwa gatandatu 2023 majije kugeza niswabu y'3,375 ubwo umwaka utaha iriya tariki niramuka igeze ubwo wa umwaka ubutambutse icyo gihe uhita ubara amafaranga ufite kuri konti nashaka be 500,000 nashaka b'ibihumbi nashaka miliyoni nashaka miliyari ufate amafaranga yose ufite ukagabanya inshuro 40 ugahita umenya icyo ugomba gutanga iyo ni zaka iyo ngireba iki ireba abakire ikindi cya kabiri kireba abakire mu mategeko y'ubuyisilamu nicyo bita hijja kujya imaka ibyo ntago bireba buri musilamu wese ubonetse kibireba wa wundi ubifitiye ubushobozi ubushobozi buri mu bice bibiri hari ubushobozi bw'umutungo n'ubushobozi bw'umubiri umuntu ashobora kuba afite umutungo ariko nta mbaraga afite zo kujyayo n'umuntu ashobora kuba afite ubushobozi bw'umubiri ariko nta mutungo byombi bigira gute biragendana ariko umuntu ashobora kuba agenda afite ikibazo mu maguru bakamwicaza mu kagare haba harimo abantu bakora protokoli byose hariya urabizi aba ari amafaranga barayafite protokoli iba yuzuye 100% abagendera mu tugare none se je hariya abana nabo bajyayo n'abana bajyayo ariko iyo umwana agiyeyo ataraba ingimbi cyangwa ngo abe umwangavu ingimbi ni umuhungu umaze gukura n'umwangavu ni umukobwa umaze gukura icyo gihe hijja abakozi umutambagira abakoze witwa yuko atari hajjul islam ntabwo ari umutambagira ategetswe w'ubuyisilamu ahubwo awubonera ibihembo gusa ntukureho rya tegeko usanga ngo iyo akuze akabona umutungo ategekwa noneho kujya gukora ya hijja agize gute ategetswe iriya yakoze arayandikirwa ariko ntikureho iyitegeko imana yamutegetse nuvuga ngo hijja mu byo ugomba kuba wuje kugira ngo ibitegeko nuko ugomba kuba ukuze ubwo iyo umwana agiye atarakura iyo akora abona ibihembo na nyina akabibona mutwaye cyangwa se ariko yamara gukura agategekwa kuyisubiramo agakora noneho hijja ya kisilamu yitegeko nuko nguko bimeze nicyo burya bisaba kujya maka cyane n'ubushobozi none se harabona bonye ngo bagomba kujya bagera kuri 58 ngo none hagiye 28 izo ngizo ni inkuru zireba umuryango w'abayisilamu mu rwanda nibo bazasubiza icyo kibazo mu rwego rwo kwirinda ibibazo none se ko nabonye bihenze cyane biriya ni igiciro bashyizeho ariko byose icyo ni ikiganiro gisaba kwicaza umuyobozi w'abayisilamu mu rwanda mufti ukamubaza ati nyamuneka nyakubaha mufti ko tubona bihenze akaba ariwe gusubiza neza cyane
ngewe ngwino ro tugariye kuri iminsi y'ibenze kandi abayisilamu baravuga ko eh ngwino twiganire ku minsi ya Dhulhijja ngwino twiganire ku minsi ya Dhulhijja bira biganire tuzabirekera ubuyobozi ari bwo bubasha kubisubiza ni mu bubaza kandi ni mu basaba ikiganiro bazakibaha kubera ko bazabasobanurira kurusha ngewe yenda ashaka ko twirebera what is going on niki kiri kuba muri iminsi ya Dhulhijja nonaha niki abayisilamu turaza kugerageza nimero ya mufti wanyu eh nibikunda naboneka tuzagirana ikiganiro yego nabonye abayisilamu benshi bari kurekarama niyo mpamvu bikubaje niba hari icyo biziho ngewe hari cases ziba zindenze ubushobozi zireba abayobozi b'abayisilamu kuzisubiza nge nkanje iwacu buri hari gahunda ya ihaba itandukanye wenda no mu yandi madini hari cases ziba zisubiza gusubizwa n'abanyirazo babishinzwe ngewe ntabwo nshinzwe hijja nta nubwo nkora muri komite y'abakora ku bya hijja ngewe ndo mubwiriza butumwa uzahanga agasobanura bino bintu wabyumva tukagendana utabyumva na gukamba bari kubera ko ntabwo ibintu byose twabyumva naho ubundi hari ibindi bireba abayobozi bo hejuru aribo baza bakagira gute bagasobanura ndagira ngo rero nk'abantu badukurikiye mbabwira ino hadithi ya Abdullah ibn Abbas niwe wayakiriye kuva ku ntumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam hari ibwira idiza bakitariki zingahe iraidiza bakuwa gatatu no kuvuga ngo bari tariki uhereye no kuvuga ngo muri kira cyumweru gitaka kuwa gatatu nibwira idi izaba ubu turi mu minsi 10 ya mbere mu kwezi kwa Dhulhijja ari nayo minsi iboneka iraidi no kuvuga ngo ku munsi wa 10 wayo ni wo munsi dusengaho iraidi ino minsi 10 hari cy'abayisilamu bagomba kuyimenyaho aricyo kivuga ngo intumwa y'Imana yaravuze iti ma min ayamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al'ayam nta minsi nimwe ibaho igikorwa cyiza umuntu yagikora aho ni mu Buyisilamu kikagira ireme kikagira n'agaciro cyane mu Buyisilamu kuruta igikorwa koze muri iyi minsi nuvuga ngo uyu munsi cita sobanukirwa ko mu minsi yose y'umwaka abayisilamu tugira iminsi ya mbere igira agaciro kuruta iminsi yose ibaho ni iminsi 10 turimo ibonekamo hijja ino minsi irahambaye mu Buyisilamu kuruta n'iminsi ya Ramadan ikingiki nacyo kige n'abadukurikiye bakige Ramadan n'ukwezi guhambaye mu Buyisilamu ndetse amajoro 10 yayo ya nyuma ya Ramadan niyo ahambaye kuruta amajoro yose Imana yaduhaye naho bimujyanye n'amanywa aya manywa y'iyi minsi 10 ya Dhulhijja intumwa y'Imana itubwira ko ariyo manywa ahambaye kuruta amanywa yose Imana yaremye nuva ngo igikorwa wakora ku manywa muri iyi minsi ya Dhulhijja nko kuba wasaye cyangwa se ukaba wasiba kuko biranemeye kuyisiba ino minsi 9 ibanza ugasiba ukiyiriza dusiba guhera umuseke utambitse mu gitondo kugeza izuba rirenze ugasiba ino minsi 9 cyangwa ugakora iswala cyangwa ugatanga sadaka ugafasha umuntu ubabaye ugasura abakene ukabita ugasura abarwayi mu bitaro ufite icyo batwariye ugafasha ababyeyi bawe ukabumvira ukabagirira neza n'ibindi bikorwa byose byo kugira ubumuntu icyo ukoze muri iyi minsi 10 kigira ubutwari kikagira umwanya uri hejuru kidashobora kugira mu minsi yose isanzwe no gusoma Quran no gukora adhkar gusingiza Imana uvuga subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar لا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم ibyo byose muri iminsi 10 ya Dhulhijja bigira ireme bikagira n'agaciro imbere ya Allah kuruta kubikora mu yindi minsi yose umuyisilamu yagira gute yabikora ikindi gukora icyaha mu Buyisilamu ukagikora muri iminsi 10 ya Dhulhijja iyi ngiyi turi mu ibanza nacyo kigira umwanya ukomeye imbere y'Imana cyangwa se urakarirwa n'Imana kuruta kuba wagikora mu yindi minsi icyaha icyo ari cyo cyose cyangwa muri bya byaha bikomeye mu Buyisilamu twebwe iyo mu Buyisilamu bavuga icyaha baba bavuga buri cyari cyo cyose Imana yatuziririje gukora buri cyari cyo cyose Imana yatuziririje mu Buyisilamu iyo ugikoze ubukozi icyaha bityo rero muri iyi minsi ni ukwitwararika cyane ukamenya yuko igikorwa cyiza ukoze muri iyi minsi 10 ya Dhulhijja kigira umwanya uhambaye imbere ya Allah imbere y'Imana kuruta kugikora mu yindi minsi iyo ari yose igize gute isanzwe kadhalika ikindi kintu nababwira nuko muri hadithi iva kuri bamwe mu bagore b'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam baratubwira ngo anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam kana la yad'u siyama tis'i dhulhijja intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nta na rimwe yajya gapfa kureka gusiba ino minsi 9 ibanza muri uku kwezi kwa Dhulhijja iyi hadithi ya Hafsa igaragaza ko mtume intumwa y'Imana Muhammad yayisibaga ariko akazi uwo bita Aisha nawe n'umugore w'intumwa y'Imana wakavuga ko atigeze abona intumwa y'Imana igira gute iyisiba bombi ni abagore b'intumwa y'Imana Aisha na Hafsa uyu aravuga ngo sinamubonye ayisiba uyu akavuga ati yarayisibaga ni gute tubihuza nk'icyo kibazo wambaza tubihuza gute rero mu Buyisilamu dufite principe tugendera hivuga ngo al muthbitu muqaddamun ala nafi uwemeza inkuru ashyirwa imbere kuruta uyihakana buri uwemeza ikintu ahabwa ijambo mu Buyisilamu kuruta uhakana ikintu kubera iki kubera ko buryo uwemeza amakuru ni ukubera ko aba yafiteho byinshi azi kuruta wundi uvuga ngo ntabyo urugero nk'umuntu avuze ati wigize ubona cita kuri Sheba hoteli aho ati ntawe uriyo undi akavuga ati yari ariyo yari yambaye isaha
yarambaye umupira w'umweru yarambaye umupira w'umweru yambaye ni jeans yambaye ni inkweto nziza cyane y'abanyamexique uyu nguyu urabona ko abafite amakuru menshi cyane yisumbuye cyane kuruta wa nduvuga ngo ntabyari wizalika mu mategeko yo gusiba ino minsi 9 ya Dhulhijja tugendera kuri hadithi yande ya Hafsa yuko intumwa y'Imana yajyaga isiba ni nabyiza ku bayisilamu kwiyiriza muri iyi minsi 10 ya Dhulhijja kadhalika no mu masangiranye ndo harimo basibaga muri iyi minsi nka Abdullah ibn Umar uyari umunyeshuri intumwa y'Imana radiyallahu anhuma imana imishimirewe na se yajyaga siba iyi minsi ibanza 9 mu kwezi kwa Dhulhijja icyo rero nicyo nababwira kuri iyi minsi basobanukirwa abayisilamu badukurikiye kugira ngo nabo baje bashyira imbaraga cyane mu bikorwa byiza muri iyi minsi 10 ya Dhulhijja muri byo harimo gusiba harimo gusari isale 5 harimo kujya mu mutambagiro abagiye bafitiye ubushobozi baragiye kadhalika harimo gutanga zakatul mal gutanga mu mutungo wawe ndutegetswe ndetse na sadaqat gufasha abakene gufasha imfubyi gufasha abapfakazi kujya kureba abarwayi bari mu bitaro kababa hafi ibyo byose biri mu bikorwa ubuyisilamu budushishikariza muri iyi minsi 10 ya Dhulhijja twakomeje gahunda nuko nko ziteye ku munsi wo kwa gatatu rero iri yarayiritwe tukunda kwita iyo kubaga ntiwari kubera ndi impumuro y'ikuntu umunsi nkuri ubumeze yego cyane cyane ko abantu batari abayisilamu n'ubundi kintu cy'ambere uriya munsi ubukwiye kutubera umumaro ntabwo tuba turi gucelebratinga ko tumaze iminsi mu gisibo biragoye kubona umuntu utari umuyisilamu yasibye kwifatanya n'abayisilamu ariko uriya munsi shehe rwose wari umunsi wo kwifatanya namwe kuko uriya munsi ndagutumiye namutumiye sabe ahari hose yumva ubutumire bwanjye nyamuneka sabe sabe irayidazayirira kwa Jori muri Belgique niwumva se Jori yaramuntwaye yewe hajati kandi hajati Jori ni rafiki yako akangaka tuzakagira ka introduction kaka video kabagereho nyamuneka hajati Jori watwaye sabe dore sinki mubona kuva nagera mu Rwanda ikiganiro cy'ambere twagikoze twamubuze kumbe yibereye kwa hajati Jori mu Bubiligi nyamuneka Jori turakwinginze rekura sabe aze dufite gahunda yo kuzasangira ku Lady Ilaidi izaba kuwa gatatu w'igita nyamuneka ndabatumiye mwese abitwa ba Peter abitwa ba Claude abitwa ba Janvier mwese muratumiye kubera ko twebwe Ilaidi ntabwo duheza inyama tuzisangira na bose kubera ko inyama ntabwo izidini buri dini ryose ryakenera inyama ntabwo inyama nayo uriya ni dini ninzara ntabwo itoranya idini bityo rero bose baratumiye ariko umuntu witwa Murungi munyengabe nyamuneka uzaburi amazina yose ndayavuze ntazavuga ngo sinamutumye ndamutumye ikindi hajati Jori nawo ni video azirikane ubutumwa bwawe cyane hajati Jori rekura uwo muvandimwe aze nyamuneka dusangira online dusangira online ntago bijya bibaho bujya gusangira ubu ndi kuba nyine face to face oya azaze dukanda umuceri turamutumiye twebe ku Lady turya umupira tukarya n'inyama anise nyamuneka tazabura ni kuwa gatatu w'igitaha nyamuneka ndabatumiye abantu impanga zangira zitumiye nta numwe nsize harya ninga nzima na ngwino ndebe aba ngabo nabo babwira ati nyamuneka muratumiwe tugomba kuza kubatwara kwa Philip Clothing umukobwa wange reka mwamamarize kwa Philip Clothing tukabacishayo bakabambika neza ku munsi w'Eid nk'abasilamu bakazambara bakaberwa bakaza ubundi tukarya icyo bita umupirawo bose baratumiye nyamuneka rero anise ati ntuzasiga inshuti zawe uzazizane tugende twicare hasi dusangire igitambo kireba abantu bose bakiryaho bakarya bakishima kubera ko buri wese burya ntabwo ibyi ikitwa kurya gitoranya idini ntabwo ikitwa kurya gitoranya idini muratumiye turateganya rero ko kwa gatatu w'igitaha hariho hazaba hari ilaidi ubushobozi bw'Imana ko ziteguye ngaho iki kiganiro se ngaho ahanga ariko hari ari ku ilaidi ari ku ilaidi babwire rero kwanza iyi nonto za turaza kugira gute tuyibagezeho kwabo dore ngaba mbakwereka shekha ariko ikanzu ntabwo nzaba nambaye ya yindi y'umweru iriya abantu barayimenyereye tugomba kugushakira iyindi ugomba kunshakira ikanzu ijyanye n'umunsi w'Iraidi ifite n'ibara ritandukanye tuzakwambika uburyo uyu munsi ngomba guha abayisilamu ubutumwa bukwiye cyane umunsi w'Iraidi ni umunsi w'agaciro mu buyisilamu ni umunsi bitemewe kurakara n'abantu bajya birakaza ku munsi w'Iraidi ugasanga umuntu yarakaye tajunjamye wamubaza ngo bite akakubyara bitore ibi bintu ntabwo byemewe nyamuneka ku Lady birabujijwe kurakara abayisilamu barakara ku munsi w'Lady bakarakara bakarya amenyo mumenye ngo birabujijwe ni n'icyaha buriya mu buyisilamu kurakara ku Lady intumwa y'Imana yayiwise ngo yawumu aklin wa shurbin ni umunsi wo kurya no kunywa wa dhikrillah no gusingiza Imana kandi ikindi kintu ngira ngo nigisha abantu kuri uyu munsi nuko iriya Lady igiye kuzitandukanye n'iriya ya Ramadan iri igiye kuza buriya duselebratinga iminsi ine
harabatabizi ubundi du celebrating twishimye tuzahera kwa gatatu kugera kwa gatatu kwa kane kwa gatano kwa gatandatu iraidi zabikirimo kwa gatandatu izuba nirirenga izabirangiye kubera ikireka mbisobanura iraidi yo kubaga ikurikirwa n'iminsi itatu yitwa ayyamu tashriqo ayyamu tashriqo mtume yise ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrillah ni iminsi yo kurya no kunywa no gusingiza imana hata nimo kurengera ariko harije tubanga kurya no kunywa abantu bakanywa bakarengera bakagonga ubwo umuislamu ahitasobanukirwa icyo mvuze icyo aricyo walidhalika hanga dusobanukirwe ko harabayi baranabiri ya minsi itatu bakabariramo n'uwiraidi ntabwo tubariramo uwiraidi ni iraidi kuba tukabana indi itatu ikurikira iraidi nuvuga ngo iraidi nibizaba kuwa gatatu kuwa kane kuwa gatanu kuwa gatandatu nayo yitwa iminsi y'iraidi ariko ikitwa ayyamu tashriq bikaba bibujijwe kuba wayisibamo wakwiyiriza ntabwo byemewe ni ukurya no kunywa no gusangira no kugira umutima mwiza muri iriya minsi yose uko ari ine uhereye ku buraidi ukabara n'indi itatu izakurikira umunsi w'iraidi iriya raidi rero kuwa gatatu mu byo twibutsa harimo kutwibutsa inkuru ya Abraham nayivuzeho gato n'umuhungu we Ismail indoto ze zo kurota atamba umwana we twanabivuze mu kiganiro twakoze tutaragera ku gitambo cyo ndacyo kubazaho mu buryo bwihariye yego ndagira ngo mwira abantu bari kureba iki kiganiro umuntu utarasangira n'abayisilamu iraidi umuntu rwose utarasangira umuceri n'inyama zo ku iraidi n'abayisilamu abantu bazi ko ari n'umuceri n'inyama gusa barimo n'imbuto byose biba bihari abarimo ibyo kunywa za salade n'ibyo kunywa by'amoko atandukanye n'igitoki kiba gihari n'ibirayi biba bihari n'ibijumba nabyo babishyira ku ruhande buri kimwe cyose kwa abantu badakorana n'imiceri bafite uburwayi bakabemera ku buryo bivuzemo gutumira umuntu ku iraidi agasanga wateguye ibijumba ahubwo si wakubwira ko hari abagabo imana yahaye ubushobozi tuziranye batagipfa kwegera umuceri kubera indwara bafite uburwayi ndabyemeye bakaza bagafata nk'ikijumba agafata no ku iteke cyangwa se agafata umwumbati ukabona nibyo biryo yishimiye mu gihe wenda nyine ndi kuvuga nti ubu ngubu ni ukubera ikibazo cy'uburwayi cyane ubu se wabatumiye Aniseti na bagenzi be birumvikana bagasanga ibijumba biratogosheje ufite ubushobozi birumvikana no kuvuga ngo ikintu gihari no kwimuna afite ubushobozi ntabwo agira gute ntabwo agenda ngo ngugaburira abantu ibijumba none kwirayo ni bya bindi bishobora gutuma abantu barakara kwirayo kandi ni amakosa kurakaza abantu nyamuneka no kurakara nize kubona uko ari ikiganiro uvuga ngo ugasanga umusore mu bukwe bwe yarakaye bikomeye cyane nakibonye kwa sabejo bundi ariko byo ariko nibyo hari nibintu rwose abantu bakwiriye kumenya niba ari umunsi wa celebration nta mpamvu yo kuba warakaye uri no gucunganwa no kwirukana abantu niba watanze ikaze rihe bose aricyo nakundiye abayisilamu muha n'ikaze abakecuru n'abasaza abandi badafite ubushobozi ahubwo mubibashyira iwabo mu rugo cyane mushobora kubahahira cyangwa se mugatuma umwana akabashyira ifunguro nabo abatishoboye byo niyo kuvuga ngo uwambaye neza niwe twahaye karibu nabonye ibyo ngibyo atari ibintu mugira na muhi kaze buri wese twebwe duhereza ikaze buri wese biba rugusangira iyo bigeze kuri time yo kurya ni buri muntu wese arasonza kandi buri muntu wese agira appetit cyere sufite ikibazo cyayo ariko ubundi appetit irebana na buri wese idahita bidini cyangwa iki iyo umuntu ashonje akenera kurya bityo rero niyo mpamvu duhereza buri wese ikaze tukambwira ngo marhaban marhaban no kuvuga ngo welcome kuri buri wese turambwira uduti marhaban marhaban Abubakar Siddiq uyu yari umusangiranye ndo intumwa y'Imana ari nawe musangiranye ndo mukuru kurusha abandi mu bijyanye n'umwanya umasahaba uyu nguyu ni nk'ari nimero kabiri mu buyisilamu nyuma ya mutume Muhammad nyuma y'intumwa y'Imana Abubakari niwe ukurikiraho Abubakari igihe kimwe yaratashye asanga abana bari kuririmba b'abakobwa mu musigiti mu cyumba cy'intumwa y'Imana bari cyangwa se mu nzu y'intumwa y'Imana ashaka kubasohora ku iraidi bari bishimye bari kuririmba uturirimbo bari kubyina arababwiye ati amazamiru shaitan murazana ibi bintu by'ibiziki bya shitani mubizana mu nzu y'intumwa y'Imana musohoke musohoke intumwa y'Imana iramubuza irababwira ati bareke kubera ko iyi ngiyi ni iraidi yabo turatubyino tw'abana batoya b'abakobwa bakaba bashobora no kuba baririmba ijwi ryabo ntacyo biba bitwaye kubera ko ibi byakozwe ku gihe cy'intumwa y'Imana binakorwa mu nzu yayo wenda ibi bitandukanye n'amasala y'umuziki nayo yakenera kuyisobanura kuko iyo hamaze kujyamo piano hakajyamo ibindi bintu byinshi ibi byo bifite irindi tegeko mu buyisilamu bitandukanye n'ibyo mvugaho tuzabisobanura umunsi wabyo shehe nta kibazo ari muhimu icyo nshaka gusobanura nuko kuba mutume yaranze kwirukana ababana arabareka babakobwa batoya batarababaliga batarakura bari kubyina bishimye paka na Aisha akazajya ahengereza mama we bemera mana akazajya ahengereza ashaka kureba nawe yumva afite amatsiko kugeza umuntu wa Imana yakuyeho arangije arareba arishima cyane walidhali ku munsi w'iraidi iyo hadithi iboneka muri Bukhari umunsi w'iraidi ni umunsi w'ibyishimo ntabwo byemeye kurakara nyamure kuwa gatatu ntabwo byemeye kurakara no kurakaranya ibintu bijyanye n'imihari ibintu bijyanye na kamukushi ntabwo kemewe ku munsi w'iraidi niba ufite amafaranga kuri mobile money ndavuga yo kurya ariko yego apana y'ideni ugomba kwishyura umuntu
Ntabwo ugomba kuyatunga wenyine. Cyane. Tekereza ku muislamu nshuti yawe cyangwa se ariko da ijya kurishihera ku rugo. Cyane. Kadhalika. Eze iwawe mu rugo bya. Ikindi navuga, ikindi navuga kijyanye na kijyanye ni nayo mpamvu ubuislamu butegeka buri muntu wese ufite ubushobozi. Ni point yumvikane neza abayislamu ikurikire cyane. Buri wese muislamu wese ufite ubushobozi arategetswe ku ilaidi kubaga. Buri umuntu ugiye gusari atabaze ku ilaidi ntabage. Kandi afite ubushobozi hadithi iravuga ngo uzaba ufite ubushobozi bwo kubaga ku ilaidi ntabage ntakegere naha ngadusarira umwe imana ntabwo yajyaga yemera ko umuntu aza no kumusigita ajya gumiyo kubera iki kubera ko ari itegeko ry'Imana kubaga ku munsi w'ilaidi kuri buri wese ufite ubushobozi ibibagwa ni ibi bikurikira cita icyambere kibagwa ni ingamiya mu Rwanda ntazi haba iyo bita camel iyo ngira bagwa mu cyaro bayita al ibil al ibil subiramo twumve al ibil eh nuguvuga ngo rero ingamiya ni cyambere mu bibagwa biremeye ko abantu barindwa ibiteranye bakabaga ingamiya nkuko muri hadithi birimo ese nuguri iki bagomba kuba ari barindwa she nuguvuga ngo rero hari imibare mu buislamu igihe hari ijyanye n'amategeko itaza questions cyangwa se ngo kubera iki eze buri kugira ngo ibintu tubana nabyo mu buzima giye buri kimwe cyose ubaze ngo kubera iki wabona byose bisubiza ugira ngo hari ibintu twahawe mu mategeko y'ubuislamu nkuko nguko icya mbere ni ingamiya ingamiya abantu barindwa bariteranya bakayibaga biremewe bariteranya tuvuga ngo niba ingamiya igura miliyoni y'amanyarwanda cyangwa se miliyoni ebyiri z'amanyarwanda ingamiya zirahenda ntabwo ari nk'inka wenda tuvuge ngo miliyoni ebyiri z'amanyarwanda ubwo miliyoni ebyiri z'amanyarwanda ugabanya n'abantu bangahe barindwa ukareba buri wese ayatanga biremewe ko biteranya bakabaga yangamiya baramutse babaye umunani la tujizi ntabwo irindwi baramutse banabaye bake kuri barindwi urugero bakaba ari batanu ariko ubushobozi babufite icyo gihe nabwo ntacyo bitwaye icya kabiri nimero kabiri mu bibagwa inka inka nayo biremeye ko abantu barindwi ukurikira ahangaha abantu barindwi nabo biremeye ko biteranya bakabaga inka tuvuge ngo inka nonaha ibaye igura amafaranga ibihumbi magana atanu by'u Rwanda ni urugero ibihumbi magana atanu tuvuge inka nziza niba wayibona ubwo ibona ibihumbi magana atanu tubigabanya n'abantu barindwi tukavuga ati buri wese azatanga angahe abantu barindwi bariteranya bagatanga ziriya sensa zabo bakabaga inka abakene bakarya ku nyama n'abantu bakishima ku munsi w'ilaidi kadhalika mu matungo abagwa nimero gatatu nicyo bita intama intama buriya nayo irabagwa ariko ntabwo byemewe ko noneho hiteranywa ngo abantu runaka iyo ni umuntu umwe gusa ntabwo byemewe ngo twiteranye turi batatu tubaga intama no yireba umuntu umwe kadhalika n'irindi tungo ribagwa n'iki almaiz cyangwa se ihene ihene nayo igira gute irabagwa nk'igitambo ku munsi w'ilaidi ariko ni umuntu nawe umwe ikindi nababwira nuko ntabwo byemewe kuba wabaga inkoko ngo uvuge ngo nawe utanze igitambo cy'ilaidi no nta n'ibihembo bya cya gitambo wabona mu buisilamu kadhalika umuntu aramutse agiye kugura isamaki nawe nta bihembo yabona cyangwa se ubaza urukwavu nawe ntabyo cyangwa se mukiteranya mukagura isamaki cyangwa se mukiteranya mukagura isamaki mwasohotse ngo mutanze igitambo ntabyo cyangwa niyo wajya kuri busheri ukagura n'ibiro n'ibishaka bibiri icumi by'inyama z'ihene cyangwa z'inka ntabwo wandikirwa ibihembo ni mpaka utanga igitambo cyuzuye cy'ihene cyangwa se intama cyangwa se inka abantu barindwi biremewe n'umuntu umwe yatanga inka nta cyaha kirimo kadhalika n'umuntu umwe yatanga ingamiya nta cyaha cyabyo kirimo ariko ntibagomba kuba babiri ku bijyanye n'ihene n'intama naho ku nka n'ingamiya barindwi bariteranya na batatu na batanu na ariko ntibarenga barindwi ntibarenga barindwi munsi ya barindwi bahabwa ibyo bihembo barabibona nta kibazo ikibi ni ukurenza umubare ikibi ni ukurenza umubare hanyuma mu bantu badukurikira abenshi harimo abayisilamu ubwo twavuze Hajjat Jolly hari n'abandi ariko ubutumwa bwacu kwa Hajjat Jolly ndakeka yabwumvise azabwubahiriza nyamuneka ubutumwa ni ukurekura Sabe akagaruka mu Rwanda kandi Sabe w'ikanzu arayifite nshyashya kabisa ntabwo tukimubona twaramubuze Sabe nyamuneka Sabe asigaye atuye mu Bubiligi no mu Bufaransa nyamuneka Sabe muntu ukomeye garuka uze ahangaha turagukeneye nani ubwira ni sheikh hari abayisilamu bari kuri iyi si benshi bari kureba iki kiganiro hari abari hano ku butaka bw'u Rwanda hari n'abari kure y'u Rwanda umuntu ashobora kuvuga ati ndi kumva icyo gikorwa kigeze nari bwishime wenda ndi mu Rwanda ndi kumwe n'umuryango ariko ndifuza wenda kuyisangira n'abayisilamu batishoboye n'urugero ndifuza kuyisangira n'abantu bari mu Rwanda akaba akeneye umuntu ashobora kunyuzaho ubwo butumwa ndetse akazanahabwa raporo ko byagenze neza kugira ngo abone ibyo bihembo umuntu ashobora kuvuga ati wenda iyo nka mfite ubushobozi bwo kuba nayigura yego nkayigurira abayisilamu runaka cyangwa rega n'ihene cyangwa n'intama ushobora kuba mfite ubushobozi bwo kuvuga ni ihene iragura ngahe ihene ndashaka kuyigurira
umuryango ndashaka kuyigurira abantu batishoboye mugende muyibagezaho akavuga ariko cyazo ndakavuga ati ngende ashobora kugura umufuka w'umuceri ibiro 25 yego mugende mufata 5 mugere ku munota ishoboye mu muhereze cyane utubido tw'amavuta musangire nyine no gusangira yego ariko mugasangira bitari by'uwo munsi gusa ariko nk'umunota ishoboye birumvikana kuba muzanira ibiryo ntago biri bukureho ko nimugoro ari busonze no muzanira isangira ibiryo saa 6 nijoro biraza kuri ari ibibazo cyangwa se jo mu gitondo araye ka kandi ka saa 6 kakirimo mu gitondo batiri babaye lo no kuvanga ikintu kiba gikenewe no icyo nabacaka kubaza sheikh umuntu ashaka kuvuga ati ndakwizeye nagutuma uzampira poro ko abo byagomba kugeraho byabagezeho nange mbona imigisha ku mana cyane afata mfite amadolari aya nayo hano narakoze byarakunze ndumva nifuza gusangira n'abayisilamu uwo muntu niki wamubwira icyo twamubwira nk'ubutumwa twamuha nuko ari byiza wenda nka cita turi kumwe ko nagusaba kushobora kuba waza kwandika noneho handi muri comment ukandikamo nimero ukayitanganya ntabyo cyo bitwaye bakaba banyandikira kuri WhatsApp nimero ya WhatsApp nkabahereza ibisobanuro byuzuye na data n'uburyo bwari bwo bwose uwashaka kugira akaboko mu bijyanye no kuba yasiburutsa abantu ku ID mu kubahereza igitambo uburyo yabigenza kandi bwiza na raporo z'icyo gikorwa akazagira gute akazazibona aho azabaherereye hose ikindi ibijyanye n'igitambo cy'ID ntabwo kireba abayisilamu gusa ngo nibo bagikora gusa erega biremewe ko n'umuntu utari umuyisilamu aba afite ubushobozi bwe bw'ayo madolari ijana cyangwa se ayo madolari 500 y'inka biremewe ko no ku munsi w'ID yavuga atari ko why ko abasilamu wenda bambaniye neza ko twabanye neza birashoboka musecita ntabwo uzaba abayisilamu bakubaniye neza barahari benshi cyane turi kumwe n'abandi bari kudukurikira barabizi ko hari ushobora kubaniya nabi hari n'ushobora kubaniya neza abantu bose twasobanuye muri cya kiganiro ko abantu bose si babi uwaba nawe abyifuza atari umuyisilamu yavuga ati ariko se nyamureka she ngiye ni gute nagira uruhare mu kuba abantu babakene kuri ID barya akanyama nabyo twamuyobora kandi bikagenda neza aho babaherereye hose muri za diaspora za hehe nahe yaba ari Amerika Canada n'Uburayi twababa hafi ntacyo bitwendega no mu Rwanda buriya rigenge nkunda kumva muvuga ngo za Amerika Canada na Europe gusa ariko ni nahara abantu bafite ubushobozi mfite yani barahari benshi cyane buryo no kwa diaspora gusa na hano hari abantu bafite ubushobozi bwabo impamvu nabahereye ho ba diaspora ntabwo bafite ubushobozi bwo kuba bahari mu buryo buri physique birumvikana ntabwo hari kugira ngo asangire n'umuryango wa Burebe cyane ariko akavuga ati ndumva nifuza gusangira n'abatishoboye uko byagenda kose ngira ngo gufasha abatishoboye cyangwa se kubicishaho bugufi cyane ngira ngo biri mu byo muba mukeneye mu migisha cyane cyane nkuko bivuze ko ari iminsi yo guca bugufi ngo rero ubwo biteguye gute amasengesho abate yate ibyo bikorwa gute ibijyanye n'igitambo igitambo we na incamake ni ibyo ngibyo tuvuze wenye ndatuvuze kukijyanye n'amasengesho nuko ku ID iyo umunsi w'ID wageze umundo umunsi w'ID ubanzirizwa n'umunsi witwa umunsi wa Arafa Arafa ni ukuvuga iki Arafa ni izina ry'umusozi cyangwa se ry'ikibaya kiboneka mu mujyi wa Makka muri Saudi Arabia kitwa Arafat umusozi urahari witwa Arafat uwo musozi ukaba ari umusozi intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yatangiyeho message ya nyuma yo gusezera ubuzima message ya nyuma khutba ya nyuma Arafa rero ukaba ari umusozi uboneka mu gihugu cya Saudi Arabia imaka uwo musozi ni ukuvuga ngo niwe witwa Arafa intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amahoro n'imigisha by'Imana bimubeho uwo musozi yawutangiyeho khutba inyigisho ze za nyuma muri hijja ari nabyo bise hijjatul wadaa ni hijja intumwa y'Imana yakoze isezera ubuzima yatangiye inyigisho avugamo byinshi message zizasigara abantu bazikurikiza zirimo ubuzima bw'abantu bose na kamwe asize noneho uwo musozi wa Arafat iryo ni ryo zina ryawo bigatuma uriya munsi bawita umunsi wa Arafa kubera ko abahaji bari imaka uriya munsi baba ari hehe bari muri kiriya kibano kuri uriya musozi kubera ko uriya munsi wa 9 novanga ubu none aha turi ku munsi wa kangahe twatangiye iminsi ya Dhulhijja kuwa mbere uyu munsi turi kuwa gatatu ubwo ni umunsi wa gatatu wa Dhulhijja ubwo umunsi wa 9 wa Arafa bizaba ari kuwa kabiri ni umunsi ubundi ububanziriza uwa Eid kuko uwa Eid niwe wa 10 novanga kuwa kabiri abahaji bari Makka bazaba ari hehe bazaba bari Arafat muri kiriya kibaya no kuri uriya musozi hariya rero baba bari hariya kubera ho baba bari hitwa kuriya n'uriya munsi baba ari hariya witiriwe izina ry'uriya musozi bityo rero umunsi wa Arafa ukaba ari umunsi ufite umwanya ukomeye cyane mu Bisilamu ni umunsi ubanziriza Eid
ukaba ari umunsi abantu batari muri hijja bariyiriza kubera imana bagasiba hadithi inuma imana itubwira yuko tukafiru sanata almadiya walati taliha iyo umuntu asibye uriya munsi wa arafa uhanagura ibyaha yakoze mu myaka ibiri yose umwaka watambutse n'umwaka utaha wose walidhalika numunsi uhambaye nawo mu bisilamu ukaba ari numunsi tubwirwa yuko Allah subhanahu wa ta'ala imana imanuka ikegera ibiremwa ari ku manywa ubundi musanzwe muri hadithi zinuma imana zigaragaza yuko yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala fi kulli layla Allah subhanahu wa ta'ala imana imanuka muri buri joro ikegera ibiremwa hano ku kirere cy'ambere ije kubabarira abanyabyaha ije kumva ubusabe bwacu n'ibindi bitandukanye hanyuma ku munsi wa arafa niwo munsi wonyine Allah subhanahu wa ta'ala manuka kaza akaza akegera ibiremwa akereka ba malayika ubwinshi bw'abantu bateraniye muri kira kibaya cya arafat bari gusingiza imana uro no munsi wa arafa uba ari umunsi wa cyenda muri uku kwezi kwa dhulhijja niwo munsi ubanziriza iriya layidi yo kugira gute yo kubaga abatari imaka ibibareba nuko basiba nibyo byiza kuri bo abari imaka bari muri hijja bo ntabwo bemerewe gusiba bo bararya kuri uriya munsi kubera iki bo barya kubera ko birirwa kuzuba bakirirwa bahagaze ahantu hashyushye ku buryo umubiri ubukeneye ikintu ugira gute ufata buri w'islamu ni idini ihuza n'ubwenge buzima budafite ikibazo intumwa y'imana yararebye ireba akazi abantu bari muri hijja bakora kuri uriya munsi biravuga ati nyamuneka ntabwo abantu bashobora kwirirwa hariya kuri iriya zuba na buriya bushyuhe ngo nabo birirwe noneho basibye ni cya gihe usanga umuntu yaguye hasi nk'umugabo witwa abu israel uramuzi cita cyangwa n'ubwa mbere umwumvishe ntabwo muzi abu israel yashyizeho umugambi wo kwirirwa ku zuba ry'imadina kugihe cy'intumwa y'imana ryabaga rigera kuri degere 50% yiriwe ku zuba aravuga ati uyu munsi sindi bwicare sindi bugire umvugisha kandi ndaza gusiba kuva mu gitondo kugeza nijoro navuye 50°C iya hariya zigeza ubu ngubu nibwo byagiye bigabanuka ariko njye nagiye kwiga senkanti yinjira neza ku buryo hari igihe nabaga ndi mu muhanda ndi gufata aka video bagahita bamaka message ati buzimije telefone ubushyuhe burakabije byambayeho muri Arizona ndabyibuka ndi muri Amerika hari igihe wajyaga gusohoka ukabona message ati ntabwo wemerewe gusohoka n'ubu bushyuhe n'ama message aratangwa ku bantu bo muri Amerika bagiye bakubwira na za Canada ubushyuhe bwaho nko muri za Arizona no muri za Texas burazamuka ku buryo batanga amatangazo bakavuga bati nyamuneka ubushyuhe bwabaye bwinshi cyane ntihagire umuntu usohoka kuri aya masaha bityo nari ndi kubwira Abu Israel uno mugabo yashyizeho umugambi wo kwirirwa ku zuba ntiyicare ntihagire uwavugisha ntanarye intumwa y'Imana ibwira abantu ati mugende mumubwire arye yoge areke kwihana ntagihana arimo ntanganda arimo z'ibihano nyamuneka mumubwire yicara aruhuke mumubwire yoge mumubwire arye bityo rero icyo ntashaka kuvuga nuko izuba ryo mu bihugu by'abarabu rirenze rino ry'iwacu rifite imbaraga cyane n'ubushyuhe bwabo burarenze ababa Dubai barabizi na za Qatar na za Kuwait Oman Saudi Arabia Bahrain aho hose haba izuba riteye ubwoba bityo rero ririya zuba abantu bari imaka no mu gihe cya hijja ni gihe cya sama ni gihe cy'izuba rikomeye cyane buriya hijja iba mu bihe izuba riba ryagize gute bavuga ngo ishtadda alhar ubushyuhe bwabaye ubushyuhe niyo mpamvu rero abantu kuri uyu munsi wa cyenda ikibareba cyiza ahubwo ari ukugira gute gusiburuka bari mu bikorwa bya hijja kugira ngo bagire kimekensi avec care urayize kimekensi avec care urayize iyo twajyaga tuyivuga muri karate bajya bavuga bati ijwi rigomba kugendana n'umugeri kugira ngo ugire imbaraga bajyaga bavuga ngo kimekensi avec care ni ukuvuga ngo ugomba kurekura umugeri ugendana n'ijwi n'ingumi igomba kugendana n'ijwi kugira ngo ikubite bya nyabyo aba karate kino ntuza barayifite no principe ivuga ko ingumi igomba kugendana n'ijwi bityo rero nabo biba bisaba ko abantu bari muri hijja ntabwo mvuze ngo bakore iriya kimekensi ahubwo bo baba bakigiye kugira gute kugira icyo barya ku munsi wa cyenda wa hijja kugira ngo bagire akabaraga nyamuneka mu bigenwa n'ubundi n'amabwiriza njye njya nkunda kukubaza nti kubera iki she ukavuga uteka reka amategeko ntabwo azamo kubera iki oya uretse ko ntabwo ari yose reka nkubwire kano kantu gasobanuye neza ibyinshi ndabikubaza ukambwira hari ibyo bita mahab na ghayra mahab muri bisobanuye ma'qulati al-ma'na na ghayra ma'qulati al-ma'na hari ibintu bikenera ibisobanuro kandi binashoboka kubisobanura urugero naguha kubera iki turya idaku mbere yo gusiba no kugira ngo ubone imbaraga ryafungura urya mu masaha nyuma y'ijoro rigutiza imbaraga mo wasibye ariko nkuba rukwaze ngo nonetse kubera iki mu gitondo musenga rakebyiri saa sita mugasengenye raka niko akundi mugira gutya raka niko ni inshuro zamuka umanuka kongera ugasubira yo zamuka kumbaza ngo kubera iki mu gitondo ari kabiri tuzamuka saa sita bikaba kane saa kumi n'ebyiri bikaza kuba gatatu icyo gisubizo nakibura kubera iki ibi ni ibintu biba byubatse ku mategeko gutyo ni ibintu biba byubatse ku mategeko gutyo naho hari nko kumbaza rero kiriya kibazo nk'ikidaku n'ibindi bigiye bitandukanye nko kuba intumwa y'imana kubera iki
iyo yamaraga kubonana n'umugore we kubera iki yatawazaga wende kinini nabwo bwa mbere tujye kuvuga mu kiganiro umwemana yamaraga kubonana n'umugore we yafataga uvu yozaga yaribanzaga kistanja koza private parts imyanya ye yibanga akabanza kayisukura neza agatawaza nk'ugiye gusari koza ibiganza mu karunga mazuru akoza uburanga akoza amaboko akoza amaguru abahanga bagaragaza ko ibyo byo bifite impamvu mu mpamvu zihari nuko iyo umuntu ari mu gikorwa cy'imibonano hari uburyo umubiri ukora muvoma cyane buriya mu bantu bakora sport nyinshi cyane abantu iyo bari kubonana bakora sport ku rwego rutebwo ngo sport nyinshi umubiri urakora urirukanka cyane n'amaraso aragenda amaraso aragenda hanyuma umuntu agira nibyo niyo mpamvu umuntu ari abantu batranspira usanga umuntu asohora ibyuya abantu mu gusohora ibyuya turatandukanye hari nuwo ushaka kubona nyuma yawe ukagira ngo avuye muri sauna icyo nshaka kuvuga ni iki none kuki gutawaza ari byiza mutume yabikoraga wa mubiri warumaze kugira bwa bushyuye na yamaraso kuvuduka kuko buriya na buruko amaraso avuduka cyane ni nako umugabo agera ku ndunduro y'igikorwa wende ibyo byakenera rya somo ryabyo icyo nshaka mu niki kuki yatawazaga yaratawazaga kubera ko kwimenaho y'amazi akonje byongera bigafata umubiri bikawusubiza muri eta normal ubwo nange ngiye mu gifaransa eta normal ni ukuvuga ngo umubiri wawe ugasubira muri ubuzima busanzwe ugatuza ubushyuhe nta cyagi hiyo wa mubiri washoboraga gutuza na yamaraso akumva hari amazi ayamenetseho cyangwa wa mubiri kumva hari amazi ayamenetseho kiriya gihe bituma wa mubiri wongera ukibumba bumbuka garuka gake gake bigatuma na bwa bwambure bw'umugabo bwari bwagize gute bwari bwagiye hasi bwatuje bishobora ko bwakongera kuvayo kubera yuko monata waje wa mubiri wongera ukaba mushyashya ibyo byose rero urumva ko ni ibikorwa biri mu Buyisilamu bikorwa ibintu umuntu aba agomba kubaza ngo why ariko urumva ko iyo why ifite igisubizo aho ngaho ariko ari why zidashobora kugira igisubizo nakurana kubaza ngo ko baba ari barindwa eh kubera iki cyane urumva eh hari uretse rega no mu by'amadini no mu bijyanye n'ibijyanye n'ubuyobozi busanzwe bw'ibihugu dutuyemo hari ibyo ushaka kubaza muri zimwe za immigration ukaba ati none se kubera icyo ni kibumbi ijana mu myaka icumi kuki mutayigira 11 hari giye kuguha igisubizo bishobora kugorana rimwe cyangwa indangamuntu ese kubera iki indangamuntu ntagigera cyo kurangira permi kagira igihe cyo kurangira wenda hari aho bashobora kuguha ibisubizo ariko ntabwo ari buri kantu kose ushobora kubonera igisubizo mu buzima icyo nangiye kukubaza ni ibiki abayisilamu babujijwe kuri iyo minsi cyane cyane noneho ku munsi w'Iraidi yaba mu ngeso cyangwa n'imico y'umuntu ubusanzwe nk'uko twari twabivuzeho mu ntangiriro nuko iyi minsi 10 ya Dhulhijja ibanza ni iminsi igikorwa cyiza umuyisilamu akoze muri iyi minsi 10 ibanza kigira umwanya uhambaye imbere y'Imana kuruta iminsi yose noneho ni igikorwa kibi cy'icyaha icyaha icyo ari cyose umuntu yakora muri iyi minsi 10 ya Dhulhijja nabwo kigira umwanya ukomeye ukanarakarirwa bihambaye n'Imana kuruta kugikora mu yindi minsi isigaye ntabwo ari uko mu yindi minsi cyemerwa ahubwo hari iminsi Imana yahaye icyubahiro kuruta indi uko niko mu dini w'Isilamu tubyemera bigatuma kwibomba rika kuba gukenewe muri iyi minsi kugomba kurenga ya minsi yindi isanzwe hanyuma ku munsi w'Iraidi icyo twabwira abayisilamu nanone ni uko umunsi w'Iraidi ni umunsi wo kwishima nk'uko twabivuze kurya no kunywa ariko bitarimo kurengera bitarimo kurwana bitarimo gukomeretsanya bitarimo gusinda ukagenda ukagonga abantu yewe no gusinda mu Buyisilamu nabyo uretse ko bitanemewe n'ibindi bikorwa byose bijyanye n'urugomo no kugira gute no kuba wamena amaraso y'inzira karengane n'ibindi bitandukanye bikorwa n'abantu bafite izindi nyungu zabo nyamureka bagomba gusobanukirwa ku Buyisilamu buri kure cyane y'ibikorwa byose by'urugomo n'ibikorwa byose bijyanye no kugira uvutse ubuzima cyangwa se kugira uburyo wamena amaraso y'inzira karengane ibyo rero ni message yanjye nuko kwitwararika muri iminsi nubwo bakaba abayisilamu beza ndetse no ku Iraidi hanyuma ku Iraidi bakarenzaho guhamagara buri umwe batitaye ku idini bagasangira nabo kuko ibi ngibi nibyo birema ubushuti nyabwo buriya ibiryo iyo abantu basangiye ku siniya intumwa y'Imana yavuga ngo kulu min alqas'ati min jawanibiha mujye murya murira ku siniya ibahuriza hamwe muyituruka impande kubera ko burya iyo muturuka impande mwese intoki zanyu zikaza guhurira hagati buriya hari icyo bita ubumwe n'urukundo muba mukoze bukomeye cyane kera ubushuti bwari buhari abantu bagisangira ariko ubu ngubu abazungu batuzaniye ubukoroni n'ibwabo bw'abantu buri wese kurya ukwe n'umugabo n'umugore mu rugo ugasanga buri wese arira ku saniye ibi ntabwo bikwiye intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam muri hadith Aisha aratubwira ngo intumwa y'Imana najyaga amara kunywera ku gikombe yagifata agashakisha iminwa yanjye yanywereye akaba ariho anywera nyamuneka mugabo n'umugore ariko uyu munsi mu Rwanda umugore ahantu yanywereye cyangwa umugabo wawe ushobora gufata agatambaro ugahanaguza cyangwa se ngo nyamuneka kanaka ngo inubanze hose kino gikombe niba ari cyo ushaka kunyweramo gutyo ibyo ntabwo ni amakosa mu byubaka urukundo harimo gusangirira hamwe uretse n'umugabo n'umugore no mu bandi kurira ku sahani imwe nyamuneka hari abantu babibonamo nk'iki ariko ubwa bukoroni bwaratuganjije ghazat na amerika
abanyamerika bamaze kuturusha imbaraga abazungu badushyiramo ibitekerezo by'uko buri wese yisangize umwana afite agasahani nyina afite agasahani isa afite agasahani ibi bintu nyamureka mushyire hamwe musangire wa mwana ari naho mu mwigishiriza kurya muri yasahani n'ikinyabupfura kibiryo navugana ibiryo mu kanwa mugete ah iyo mu kanwa harimo ibiryo urabanza ukabimira ukavuga nyuma hariya ni habana bigira uburere naho umwana ari mu mugete cyo mu cyumba cyanyu murira musha mugende hariya bazanye n'arabasigana ibiryo bajye barwana bari kurya bajye batukana bari kurya ibiryo biri mu kanwa bakure gutyo nyamureka rero imishi bikeneye ko tuyigarura mu bantu nyamureka ubwo ku munsi wo kwa gatatu mbizeje episode izabiri special murabizi kwira idikanzumba nayishyizemo eh buretse gatoya buretse kubera ko kwa gatatu arikizwa ko mbere kwa gatatu raidi nshobora kutayirira muri Kigali kambivuga akirikare nyamureka kuko ushobora kuba mbijeje ntituzaboneke kandi badutumiye she nabatumiye ariko dushobora kuzajya kwirira handi keretse ubwo niba n'amakamera tuzagenda ubwo hari igihe bijya kugora naho abaye kure maze nkubwiye ngo nzajya imomba se urugero itaye byose ugomba kubitekereza cyangwa nzajya muri Arusha wenda muri Tanzania eh hari hari igihugu wambiye cyangwa nzajya kwa Museveni eh ubwo byose ugomba kubyibuka cyangwa i Burundi ubwo rero ugomba kubwira uri uri tayari ko ibyo byose tuzagenda tukagikorera cyo dutumiye se nge niba uri tayari rwose tuzagenda tukora ikiganiro ariko nuko iraidi ntabwo izansanga muri Kigali kubera gahunda ihari keretse imana n'ibihindura ari kubundi gahunda nuko tazayirira hehe hano muri uyu mujyi wa Kigali nkagiraho njya kubera gahunda zihari zo za zindi wenda nashobora kuvugira hano kuri kamera Yewe nzaguherekeza aho zajya hose ukuyemo aho nakubwiye nti tube twitonze. Bahe. Ngameze kandi. Araho nakubwiye nti tube twitonze. Ntabwo mbyibuka nawe. Oya ntabwo nahavugira hano kuri kamera kuko nuri twahavuganye. Turi babiri. Oya ntabwo. Ariko uko byagenda kose Sheikh, nubwo byadusaba ko video tuyikora mbere y'umuntu umwe. Uriya munsi wari ingenzi kuganiriza abayisilamu. Nuko mu mwaka 2021 twigeze na 20. Ariko hari n'indi sisteme aho igikunda kubaho ngira ngo nkwibutse cita. Sisteme yindi igibaho nziza cyane sisteme yo gukora ikiganiro mbere. Nibyo ndi kuvuga. None ukagisohora ku Raid. Nta kabuza kabyo tugakora nka Raid. Bas ukagira. Gusa ku munsi w'Raid twigeze gukora ikiganiro abantu bakunze cyane ariho wasobanuye impamvu y'ibi ngibi ngo isabato. Cyagenewe namba ya Juba y'umweru. Abantu baragikunze cyane turi kuri Saint Famille. Ndakibuka. Dukeneye ikiganiro nka kiriya. 20. Oya yari 21. Ari 21 ndabyibuka. Icyo twakoze gikoze acaye igihe gito mbona kugenda. Uko ni 20 era? Yari 20 kubera ko nuza no kureba aho ngo uraza gusanga haciyemo like 2 years. Hashizemo haciye imyaka nk'ibiri. Reka ndebe. Hanyuma iyi ngiyi yo hari nindi twakoze ariko Sheikh. Aho urebe ijuba y'umweru. Julius Chita ntabwo reba uwo munsi. Iki ngiki nicyo muri 21. Icyo ngicyo ni 20 nacyo. Yo hari kuri ride ndogo ndakeka. Eh. Ariko shacita uziko twakoze ku maridi yombi eh hari n'ikindi cyiza hari yidul adha rebe ki juba y'umweru eh juba y'umweru muri 2020 eh ni muri 2020 wabibonye nge 2020 rega wibuke ngo naje mu kwa munani cyagiye mu Rwanda ariko uziko ari kandi naje lady yarara nacyo gihe waganiriye na Tijara cyane ni nabwo twakoze ibiganiro byinshi muri uriya mwaka kuko 2020 nibwo nari nyagira ni 2021 mpisende wa ntabwo ari na 20 Sheikh imana rero ikomeze ikigikira abayisilamu mwese muri kigiye muri kwitegura muri celebration muri kwitegura mbere yuko tugana ku musozo w'ikiganiro nuwe butumwa ufitiye abantu basanzwe bagukurikira bagukurikira kuri channel yawe ya Sheikh Ashraf Ndayisenga uze kongera ipinning ebura ni byiza cyane nyamuneka kubera ko ituma abantu bashaka kutumenya aho badusanga bahadusanga ni byiza yozo kongera ushyire munsi ntacyo bigabanya burya nta nicyo bitwara na gito ubwo gahunda twaravuze gahunda no gushyigikirana ni ugushyigikirana niko bimeze buriya iyo ushyigikiye na mugenzi wawe nta nubwo ntacyo uhomba nuko abantu batajya babimenya ndaza no gushyiraho na nimero yawe ku bantu bakeneye ya ku bantu bakeneye kuba gutegurana nawe umunsi w'Iraidi no gutegurana n'imiryango yabo cyane ushobora kubagira inama mu buryo bw'ubumenyi cyangwa se n'ibindi byose bifuza nimero ya Ashraf Ndayisenga aho hasi na link ya YouTube channel ye Sheikh umwanya nuwawe kugira ngo ugenere ubutumwa abayisilamu bari kukureba ubutumwa nabahereza no gushyiramo imbaraga cyane mu minsi turimo 10 ya Dhulhijja bakitwararika bakora ibikorwa byiza bibafitiye akamaro mu gusari swale 5 ku munsi mu gusoma Qur'ani mu gukora adhkari mu gusingiza Imana mu buryo butandukanye mu kubanira abagenzi babo neza yaba ari aho bahuje nabo kwemera nabo badahuje nabo kwemera kubera yuko aho batuye ntabwo ari bo bonyine bahatura abantu bose n'ab'Imana baremwe n'Imana kubanira buri umwe neza ni itegeko dutozwa n'Imana n'ibi dutegeka niyo yaturemye twese
eh nyamuneka rero banira buri wese neza banira umuturanye wawe neza kandi umuturanye wa mbere wawe n'umugore wawe n'abana buryo umuturanye bisobanuye ukuri ku ruhande umuturanye wa mbere n'uwo mumarana cyagiye kirekire umugore wawe n'abana nabandi baturanye bakurikiye begeranye naho utuye n'umuturanye ashobora kuba uwo mugendana mu modoka n'umuturanye ashobora kuba umumotari igihe umuteze kugeza aho ugiye umuturanye buri wese uhura nawe burya bari guturana nawe buri wese rero aho ugera hose gerageza umubanire neza kandi twese imana igiduha kubasha gukora ibifitiye abana kamaro ndetse bifitiye n'abantu rusange akamaro kandi imana iturinde kugira umutima mubi kuwariwe wese ndetse no kugira imigambi itari myiza mu buzima bwacu bwa buri munsi kurayirinda batumiye nyamuneka abazashaka nimero barayitanga muze kumvugisha abakristo abasilamu tuzavugana uburyo tuzasangira lady bizabiri wow bizabiryoshye cyane ku rwego rurenze imigisha y'imana ibane namwe mvuga nti assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh amahoro n'imigisha n'imwezi imana bibane namwe reka dushimira abantu bakurikiye iki kiganiro mukomeze kubana natwe kuri Chita Magic Chita Magic.